babandi rero baba hanze aha bababeshya bababwira ngo n'ushatse gutaha bakamubuza ngo uretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari se hambere twabagaho duhangayitse twasaga nkaho twarohamye kubera gutorerwa ubuyobozi tudashaka none ubungubu birashoboka umunyarwanda afite ijambo naho nimuzinduke dutore Paul Kagame tureke kwigiza nkana banyarwanda twibukiranye ayo mashuri twibukiranye iyo mihanda twibukiranye ayo mavuriro ndetse twibukiranye gira inka munyarwanda hari n'ibindi byinshi Paul kitubitiye kubw'urukundo rwinshi Kagame dufitiye nitumushimire twongere tumutore Neza munyarwanda utore Paul Kagame rudasunga mu mihigo numuye mu wakunda urwanda ibyiza amastade agezweho ikoranabuhanga tekinoloji byose tubikesha intore zirusha intambwe muze tumutore abasaza abakecuru urubyiruko inkumi abadamu muze tumutore mushyiremo agakote muze tumutore uwo musaza ni udusunga mu mihigo niwe waduhaye amata ni gute twamwima amatwi ni iki cyatuma tutamutora ni umuhanga arashoboye ni impano yaturutse ku mana akunda u rwanda n'abanyarwanda amahanga menshi amwigireho shishora neza munyarwanda utore Paul Kagame Rudasunga mu mihigo numuye mu wakunda urwanda utore Paul Kagame Rudasunga mu mihigo numuye mu wakunda urwanda